Ko byo kwivugishwa, ndashonje, ndashonje, ntabwo mbishaka aha ngaha, uri kunyumva? Shonje. Wifate, ufate iyo nda yawe, uri kunyumva? Urajya utashe. Waje uriye, uri kunyumva neza? Utuze rero, tugiye gusenga hariya. Mwana we, unyweye mu mwuka, noneho ntabwo twakiza rero kabisa. Nawe nkubwire. Iki? Iyo tugiye gusenga, tugiye gusenga. Tugiye Ntawe bya gusenga. bikabyo byawe, uri kunyumva Ibihe neza? bikabyo se? Ino bibiri uri kubona handitsemo ibikabyo. Kwivugishwa ngo tugiye gusenga, umva, nsanga ari imikino yawe. Umva, njyewe urambona ntabwo. Dore ngiyi muri Zaburi, ni ngaha muri yo hose turasoma. Sawa. Ikibazo ni gapiri yo kuranzebya. Oya, ntago agusebya. Tuzi. Hoshi, tugende. Ko muri kuyobase? Hano nyine ahubwo rero umva rero mbabwire, uje muranjimira buriya. Wakoze iki? Ntacyo nakoze. Wakoze iki se nyine? Buriya iyo turavuga utuntu tuniseke, reba amakaro mbavanyemo. Tangira inkuru. Reba imiceri mbavanyemo, reba amafi ngo mbavanyemo, ngababwira ati muze mbatembeze. Sibyo? Si ubwa mbere uhageze. Nimutamu mugende mubwira ati mere reba ugu munsi kabizu yadutembeje. Ahantu ni heza rero. Ahubwo buriya ni uko nibagiwe, mba nababwiye mukaza mwambaye n'amasengeri kugira kano kayaga kabageraho neza. None se mu muyaga bazana ahantu nk'ahangaha waza wambaye isengeri? Nose ubundi ibipira wari ubijanye? None se uri kubona hadakonje? Akayaga ndikariko kugeraho neza mwa. Ahubwo se twafata n'akantu k'agafu? Wawe urata ako kantu. Ngora mu biganza. Wowe ubundi wowe urabizi. Akantu k'agafoto, hita ufungura iyo kamera. Cyane yawe. Ngeneye amafoto. Barakwereke mu- Muje murajana muri za WhatsApp kagiyemo. Ehe, aka ngaka kagiyemo. Kameze neza, bibiri irimo. Irimo. Photo. No be juju be that. Hano mu twatsi reba. Ndagize nicaye mu bisufu. Ugere nabi birakurya ahubwo. Karimo. Neza neza. Neza. Ako ngako ufate indi. Photo. No be juju be that. Mbagaza zose ndonaba nzutamye ngo mbyemere, reba. Ako ye. Karimo. Karimo. None reba akanyuma, noneho karimo kariya. Karimo. None reba akanyuma ni akareba. Ehe. Si ureba? No. None se? Mbunze urubavu mu buye, namwe muje abandi mafoto nakwifotora njyewe, naho ubundi ibintu wangisi vuga ati ngo amena. Amen, amen, amen. Vuga ati amena. Amen. Dupfukame dusenga Uwiteka. Photo. Wangisi, kuramo iyo ngofero, dupfukame dusenga Uwiteka. Juju be that. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo Imana uyu munsi iratugarukira. Imana uyu munsi iratugarukira. Turava mu bibi. Turava mu bibi. Maze dukora ibyiza. Maze dukora ibyiza. Ibibi byiganze. Oya, nako ibyiza byiganze. Ibyiza byiganze. Bro, ubu ngubu rero turasoma muri Ngoma, umutwe wa 7, umurongo wa 18. There is God. Bavuga ngo iki? Haranditse ngo reka mbabwire, nimureke Mwuka w'Imana abayobore, bityo nimuzamuka ikora ibyo kamere yanyu yifuza. Amena. Amen. Vuga ati ngo amena. Amen. Vuga ati amena, ariko vuga amena we, vuga amena, vuga Chai. amena. Gatuka, vuga amena. Amen. Uyu munsi Imana iratugarukira, turava mu bibi twakoraga tujye mu byiza. Uyu munsi Imana iraduha amandazi. There is God. Abaye gatata. Amandazi aravuye mu Vuga ngo ishyamba. amena, ariko wese Imana yo mu ijuru, vuga ngo amena. Amen, amen. Haleluya. Amen. Vuga ngo amena. Amen. Haleluya, mwambwa. Amen. Nababwiye ngo uyu munsi Imana iratugarukira. Vuga ngo amena. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya, mwambwa mwe, haleluya. Hey. Oh, mureke dushime Uwiteka, tumutaramire. Tugiye kuririmba indirimbo y'Abarewi, umutwe wa 6, umurongo wa 12. Haranditse ngo aho cyanda kumva baritangiye kuririmba hepfo, ndakumva ako si mwarushike iyi migati mba mwariye. Yewe sinawe wariye. Ako si ngigeri wanyu hari igikoma mwambaye. Wabujijwe n'iki? Icyo nzi cyo rero tugiye kuhagera. Dore nzagura ukumva aho rero gasuma. Aha. Duterera agakorasi. Nzakaketana. Ayiwe, nzakaketana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana. Nzakagendana we, ntabwo mukumva ko tuhageze? Nzakagendana. Wumvise umurindi kuba guhari? Imana we, umurindi udasanzwe, ahubwo muzi guceza no kubyina. Amen, amen. Amena. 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 Amena. Amen. Amena. Amen. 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 Go. Komere bene data. Mukomere, mukomere. Yego, yego, yego. Natwe twaza kwifatanya namwe. Mwiriwe yemwa. Mwiriwe mabusha. Ntamukomeye? Bari dukomeye. Natwe twatwifuje kuza gusenga hamwe namwe kugira ngo turemba twazajyana namwe mu ijuru. Buriya Imana ibonye ko tudakora umurimo wayo turi bakeya, yemeza kutwohereza abandi kugira ngo dufatanye umurimo w'Uwiteka. Twose turavuze ati hano mu butayu niho haba hari akayaga kameze neza. Nazanye n'umuryango kugira ngo turebe nimba ari uko twakwigenza mu myuka y'Imana. Aha rero nari mfite Bibiliya igaragaza ukuntu tuzajya mu ijuru. Nanjye mwamfasha ngabasangiza ku byo mfite, namwe mukaba mwadusangiza ku byo mufite. Bo, nta kibazo. Reka dukorere hamwe umurimo w'Uwiteka, dufatanye rwose. Tugubye hamwe rwose mu gatebo kamwe. Icya mbere ni ukumanza twasenga kugira ngo dufatanye rero umwuka w'Imana gugumwe hamwe natwe neza neza. Ubibona ko turi kumwe nabo. Nanjye mureke mbasangize ku byo mfite muri iki gitabo mubona. Uri kubona ni kinini kurusha iki, bivuga yuko kirimo inyigisho nyinshi kurusha iziri muno. Kuri ubwo rero mucisha bugufi, mucisha bugufi. Oya, muri gusutama, ntabwo mbabwiye ngo musutame, ahubwo mupfukame. Amen. Amen. Icya mbere mumvugira ngo umwuka turi kumwe nago. Umwuka turi kumwe nawo. Yesu agiye kuza muri aka gace turimo. Yesu agiye kuza muri aka gace turimo. Namara kukageramo, Namara kukageramo, twese azatujana mu ijuru. Twese azatujyana mu ijuru. Azatujana mu ijuru. Azatujyana mu ijuru. Aleluya. Haleluya, amen. Kuri ubwo rero mureke dusome ahangaha muri Zaburi. Ni ibintu babwiraga muri Zaburi ibice 20 kugera ku murongo wa 5 n'urwa 7. Muhumure, turagusoma nimubishaka. Nuko iyo baravuga ati weho urya inyama, urya inyama, nugera mu ijuru uzabazwa amagufa yawe. Chai. Ndabwira we There is gatwiriyoko. God. Weho urya ibisheke uzabazwa iki? Uzabaza inongi zazo, ugaragaza aho wazishize. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Uranyumva neza? Weho mbwira urya ibishimbo uzagaragaza ibishokoro byayo n'imishogoro aho wayisize. Zaburi yavuze, aravuga ati mugomba kuba iteka mukabana n'abandi amahoro. Noneho igihe mu gihe ariko uri mu mwuka neza, nakubwiye hano havana umwuka. Tuza nawe, tuza hano, uri kumwe nanjye, kandi uri kumwe nanjye akenshi uba ugiye gusatira Yehova. Amena. Yuba Yehova yubahwe. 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 There is God. Mu karirimbo gatoya muramfasha tukaririmbane. Amen, amena. Amena. Amen, amena. Amena. Amen, amena. Amen, amena. Wewe wambwira ko udasubiza amen, amena. Amena. Amen, amena. Amena. Amen, amena. Amena. Amena, amena, amena rwose. Yehova ari kumwe natwe. Ari kumwe nawe. Nawe muri kumwe, humura. Kuri ubwo rero uko mubibona tumaze gusenga, gapira wako urashonje? Oya. Mbengeze ngo urashonje, mbite nguhamba. Inzara irangije, ni ukuri kw'Imana. Yewe data we, kuba muri aya mashyamba koko, Nyagasani, cyane ujya kubona ikumva y'agasakura habaye ubukwe nyamara, ariko nahita amanga, ariko sinaba ntagiye kucura mu. Kanze ngereke. Twaje iwawe noza urasigira byatumiwe badi. I don't want peace. I want problems always. Ewe misururu we irihe? Yokwi yandebe. Oya, iri toka hano ibyo turimo. Muri kunywa noneho. Kamwe nzoga kabura uko wiga. None se nyine nonge kunywa ino misururu irihe? Imisuru usanga uko ari mu gwenge. Ewe data. Abasazi rero sinzi uko baba. Oya, oya, oya. Ndavuze ngo Oya. Mana reba ibintu utangiye kuduteza hano. Ewe misururu we. Ni satani pe. Oya, nari satani. Wandebe ngo akiritera mu bantu Tsindwa mu bagatuwe. izina rya Yesu, tsindwa, tsindwa, tsindwa. Hano. I don't want peace. I want problems always. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu yabwiye abana ati mureke banza. None si bene data mwareka tukifatanya. Satani. Uwo kwifatanya nawe. Tukifatanya basi, nimba ari imisuru tukayo, nimba ari imiceri tukayo. Umva rero mwene data. Ndikumva. Twaje hano twaje gushaka Imana. Imana ziba. Mba muri kora. Ndagutera umugeri. Imana iterana imigeri. Nimba ushaka kwifatanya natwe. Fukama hariya. Ariko turabona. Kibya bigira ubutambitse ubitambitse miki. Urazana akavuyo hano. Hano twaje gusenga, twaje gushaka umugisha w'Imana kugira ngo turebe mu minsi iri imbere tuzabaho neza. Wanyumvishe? Nawe ndi kukumva. Nawe ukumva? Nakumvise, amen. Mana mureke tugiye kuririmba indirimbo irahita idusozereza. Mwuka wera manuka, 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 ijwi ryawe risohoke kigihone. Mwuka wera manuka, Mwuka wera manuka, Mwuka wera manuka, Mwuka wera manuka, ndapiriwe kurashonje. Oya. Ego, Mwuka wera manuka, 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 manuka. ndapiriwe ko wenyine. Mwuka wera manuka, Manuka. Mwuka wera manuka, aske Mwuka wera manuka. Manuka. Ambaye ngadata nguye muri mugiye gusenga. Mwuka wera manuka. Mwuka wera manuka. Yego, urajifiriti urazima. Ubu ngubu rero tugiye gusenga isengesho rya nyuma. Utwo mufite ku ruhande mudushyire ku ruhande. Wowe ufite amagini ugiye kuyirukana. Ubu ngubu nta muntu usenga ari kureba, bisaba guhuma. Mwese mbona amaso yanyu yahumye. Twagiye Mani turinde zeregeduze vareduze umuduze vandareduze vandarateri karurateri wanjerateri karurateri vandarateri mungonateri sinzirateri. Mani turinde uyu munsi urugurije mbreze mbereze junguruve kuraho abanyabyaha ujugunye are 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 ararararara. Umva rero, kiriya gikapu cyo bari abantu bazanye kirabasanga kirimo amafaranga. Nabonye afite n'amatelefoni. N'amatelefoni na za kompiyuta byose birimo. Za mashini zivagira hirya zikajya ziraza. Kari akagabo katuvangiye mwa. Kabisa mani kabikoze. Twari twifitiye umugambi wacu mwana wo gutwara bari abakobwa. Ngo turi labora yacu mwa. Sinzi ko uyu munsi mani turajya mwana. Wallahi nawe umva hari ukuntu tunarabigezayo tu. Si ubwo irabora rero reka nze ngo ariko uburyo tugiye kubikora. Ugiye kugenda ucari inyuma ugikurure twe turasigara turi mu mwuka baragira ati wandi ngo yagiye kwihagarika. Oya kari akagabo katwiciye imipangu. Natwe twari tuzi ko tugiye gufata kiriya gikapu tukigendera, kari akabijemo gute kabaye agapasiteri gute? Uriya ni uw'amasamba. Uriya ni uw'amasamba. Umva rero ukuntu ibintu bigiye kugenda kumva. Twebwe tugiye gushimuta bariya bantu. Bose. Igikapu kirimo amatelefone na ziriya kompiyuta n'amafaranga turabitwara. Kumva? Nitumara kubitwara turagabana pasupasu. 5 kuri 5. Ariko Genda tumara barushe. kubitwara tuhita tugira. Ntabwo biratinda. Usukumere Vandara Terese Kongara Terese Cristiano Marukana Goro nguwi goragota kwa gorokata mana ya. Rwanda race conquer Buriya race. kiriya gihe, umva ubu tugomba Manu, kubijyana kuducunga. noneho bose ntabwo n'umusiga. Twebwe ikintu turakora, turabashimuta. Ndi kumva twabashimuta. Nyine turabajyana niho mwaza, kandi nta n'umwe tugomba gusiga. Kumva na kariya gapeti nako tugomba kukajyana, ngo tugomba kugasiga, ngo tukarekuye kazaduteza amakosa. Karakaza duteza abantu. Kariya niko kabi. Kumva. Ushatse kumbwira ko kapo uriya mukobwa afite ko nta kompiyuta irimo? Yambaye gatatu. Ubwo si yabura, ubwo si yabura. Ako wagira n'abantu ugatekereza Abonye ama. atameze nk'umuzungu se, harimo amafaranga mwana, igenda bizimana. Ahubwo twakize kabaye. Konkareze, gundereze, konkorese. Mana, ndakijijwe. Gunderase. Muceceke. Kerengezese. Mutuze, mutuze, mutuze. Bariya bantu rero ndi kumva batangiye kuganira ibintu byo kudushimuta. Iki? Ngo kugira ute? Kudushimuta bakanatwamba. Toka shatani! Ahubwo se bavuye hano ryari? Si wowe watuzanye? Nimba nabazanye se, nge ibyo kudushimuta mbiziho? Ubizo se ubujijwe n'iki? Fata ibikapu tugende, fata, fata ariko. Chai! Chai! There is God. Oh. Nanjye inkweto yabo sinyisiga. Mana we, nemeye, nakijijwe, mbaye umweru, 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 umwera. Imbaraga zawe ziri kunyica, ziri kurira. Mana we, nakijijwe. Mana, kora ibyo wumva. Nakijijwe, mbaye umutagatifu. Bazaza baransoma no mu binyamakuru ngo ninjye mutagatifu bahanuye. Mana, vuga yesu. Amena, amena we, amena rwose. Nakijijwe mu buzima we. Mana we, nakijijwe we, nakijijwe. Imbaraga zawe ziri kunyica. Mana we, iwe data, Mana we, imbaraga zawe. Ugize ngo iki? Ntahuba. Ndazibona mu birere, ndatumbagira, ndatumbagira we. Mana we, Mana, imbaraga zawe ziranyishe. Nakijijwe, nakijijwe, nakijijwe rwose, mbaye umugabo. Barabara tuwezeshe Mungu, barabara. Simani, abantu bagiye buriya. Barabara, barabara we, Mungu we. Baze ngubaze ko mbasize hano si none Mungu bagiye. wetu, barabara. Sinumva ko yasigaye Mungu hano wetu, yigisha. barabara. Yogenda kino si agasigara babana. Yambaye gatatu. Mungu wetu. Uri nawe. Mungu Apangiye wetu. Imana. Bari we. Nari napanze kandi agiye ipanze. Mana we, nakijijwe. Si runo rubwa rwatumarira ikimana. Twakumarira ko Nakijijwe, mana we. Urufite umusatsi gusa. Mana we. Tebera. Iyi mbese wayikuraho iki? Iyo wamukuraho iki koko? Yakumarira. Mbese iri menshi. Kuba abantu bane bo bagiye, ahubwo ni ukuri kw'Imana. Cyane nawe pasha bahasha. Uyu mwana. Ninumvise, ninumvise mwabantu, ninumvise nyagasani we, ninumvise. Umuntu ubona ari muzima. Adore kandi n'ibivuga gusa. Mwabana b'imbwa namwe mujyanishe, mwabana b'imbwa murabasiga, mwabasiga, murabasiga, mwabasiga umuyoboro, mwabana b'imbwa. Yewe data we.